casa más faranga y suri. Iyo irakora wabuze kodi we. Iyo bigisinzira humura komera yo humura irakora mane simwe. Imana iracyakora cyangwa yasinziri. Abazi ko Imana igikora tuzamura icyubahiro. Abemeza yuko Imana itasinziri, tuyihereze icyubahiro. Iyi ni Imana idasinzira mu bibazo byawe. Asifiwe Yesu. Yizamura icyubahiro. Karuvari wo mu gihugu cy'abasogokuruza aho niho babambaga bambuzi abagome ndetse n'inkozi z'ibibi Yesu niho bamubambye maze yikorera ibyaha byanjye yarababaye yarakubiswe maze yemera n'isoni zabo undashima Yesu wanduhuye ari umusozi witwaga Karuvari wo mu gihugu cy'abasogokuruza aho niho babambaga bambuzi abagome ndetse n'inkozi z'ibibi Yesu niho bamubambye maze yikorera ibyaha byanjye yarababaye yarakubiswe maze yemera n'isoni zabo ndashima Yesu wanduhuye Johnny!
Bandi ba umugisha dukomere imana amasi menshi cyane oh.